אני יודעת את הזונגות, אבל יש לי בשורה. אבל היא עולה היום, ותראה היא עולה היום. תראו את הכלילים, ברעות, או הבאלה. Morayo bice cy'umunyami w'umurongo wa mbere nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batya kwiyambure ibituremerera byose ni icyaha kibasha kutwizingiraho vuba dusiganirwe aho tegekwa aho dutegekwa kwihanganye dutumbira Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusoza rwose yihanganiye kiraho nacyo kugira dusomere kwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi 3:14 amagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru amen ndabaranira gutanguranwa yego tanguranwa mbabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru amen amen umutuzo ijuru ryose rigusingiza urudaca wari wibereye iyo ndirimbo iri kugufasha muri iyi minsi ninde wakwemera wambigusa mu ruhame ubushake ninde wakwemera wambigusa mu ruhame ikibuga ni ikihe bakagitegura
bakabikora neza barangiza bagafungura imiryango ndetse hazabanza kubaho no kwinjira mu kibuga no gutanga amatike n'ibindi abantu bakabona kwinjira mu kibuga atukuzwe ese iyo tugeze mu kibuga ikibuga kibamo bande ni bande bantu baba mu kibuga kugira ngo icyo gikorwa kibashe gukorwa cy'amarushanwa ayo ari yo yose yaba ari ay'amaguru yaba ari ayo kwiruka yaba ari ay'amaboko byaba n'ibindi ese abagomba kuba mu kibuga ni bande tuvuge ngo amen abambere b'ibanze ni abakinnyi amen abakinnyi nibo b'ibanze bagomba kuba mu kibuga kandi iyo bategura abakinnyi baza bafata cumi na babiri ariko hakaba harimo n'abatsimbura abatsimbura bagomba kuba bahari kandi gutsimbura ntabwo bivuga kuko batsimbura umuntu kubera yuko yananiwe cyangwa yatsinzwe n'urugamba birashoboka kuko uwo tsimburwa yanatsimburwa amaze gutsinda nk'ibitego nk'umunani ariko bakava mu mureke tumukuremo mbere y'igihe ataje no kuvunikira mu kibuga tutaragera muri finali ashobora kumutsimburira iyo mpamvu bakavuga ngo kugira ngo uyu muntu ataje no kugira ikibazo kandi ari we twari dufite reka tuba tumushyize ku ruhande twinjize mu undi nawe turi asobanura hari ibindi basa yesu ni umwana we bose mu kibuga ikindi kintu kiza kibamo hazahabamo ba koci abatoza abantu bakora bakoresha imyitozo bategura bakavuga ngo ni uku ni ubwariye abatoza bagira akazi aza yamahangayika ukabona yawuyabuye ukabona yabuze amahoro umukinnyi yaza agira gutya ati tukubaha semeni haleluya semeni haleluya agasohoka akabamo n'abafana abafana ariko nasanze abafana ni bo benshi benshi kurenza abandi bantu bariya bantu ushobora gusanga bakoca ari babiri ugasanga bakinnyi ari cumi na babiri ugasanga batsimbura ni nk'abangahe ariko abafana baba ari nk'ibihumbi bitanu kandi niba uzi usanga barushushemo kurenza abakinnyi ariko ikibuga ni igisituye
yidutuye yidutuye icyakora ntituhatuye sinza menya ariko ni kaho imana yashatse kubabureka banyuze hariya banze ndebe situation ukuntu zizagenda ni ukuvuga ngo tere turimo ni igihe kandi muri pimu harasabwa kuba bapimane agomba kuba ahanganye ikintu tukunze guhangana nacyo ni ikihe turwana n'ibintu bitatu kandi bikomeye biza bikubita abantu amatini ikabakubita ugasanga umuntu wari ukomeye yavindana turwana n'isi tukarwana n'umubi tukarwana na satani bintu bitatu muri iki kibuga turi ko dukiniramo duhanganye nazo muri iyi maratoni turimo muri iri rushanwa turimo muri uku gusiganwa turimo ntacyo tuzireguza ntacyo tuzireguza erega nawe abana batuka twe ntacyo tuzireguza ntacyo tuzi reguza ntacyo tuzi reguza ntacyo tuzi Gracias.
jewe hari ibintu bimwe ntazanene ubuzima bwanje ntazanene hari niyo abantu bari kubakora ku mande nyuze ukuri kose ko bakirisitu izagera hamwe ntabwo abonone nabo bazabagabye izavuga ngo ndugukabise hari ibintu uzatekereza ntatekereza z'amanyanga yakogwa hano umuntu atavuga ngo ni umuyumbe bakandikanya bakamuvugaho ese iyo telefone cyangwa se ako kanwa azabasha kurungura ariko mubiri we mubiri aho mubiri ukabumbura akanwa uri umunyamasengesho warangiza ugatambuka hano ngoje gutarama ntibihaye byumvikana ariko ko murazumva ndabizi ko muhaye muzumva bakaba aho mu buyumbe wayumbe kuko bwari gutuma niba turi kumwe ni nabo tuba sino tubwirira hirya kuko sipashoboye ariko nabo ni abayumbe twese kino kibuga turimo nta muntu wicaye nta gaturiro nta twese tuko twibuka umuntu wese akabibuka kandi iyo uje gushobora n'umugezi kuzureba ku wanyu mageze he kuko iyo ugiye kureba kuri mugenzi wawe ugiye guta umubiri wamaze gutsinda tuzataramana na bose na shebuja ndetse na satani tuzabona turirimba imana umusezero tubonye yesu satani nawe nawe arategamiye anaturinda ni kumwiriza neza n'umwuka w'amasimba aramuye akirandagije musubyushe sana tubwire mushindi wa mwanzo na mwisho ni yesu ariko ye ko ufite urugo ikomeye dufite umurengezi uzutoneshereze izo ntambara zose muri iyi nzira neza n'umwe ku myenda baratuba
kone namara ni ajabu ni ajabu ni ajabu ukitondo na utasho kabundi ni ndisho nalite kufuka nalipa ima gila ama yevisi isi tuwani kinamu kuntalatu baya nafu yemu nono ngeri waji sanga geti nafunzi nao na aje mungeri kama hafi ya gere sitabenaku tabona mahungu wabi alikungo bari kata watu wa sakabulu wa watu wabi aliku gaushuka na mambe fataki msanda kumwe dati pega kure kie sinzi ihalari sinzi kwa nabakozi vino vino tutuji urakuriki na ndaho naje ndibuje za WhatsApp nazo zagize sinzi ku bari kanze yifite mu toki numva akubise ukuko ko kushaka uyitwa ariko Imana irafasha dare yifashe cyane ndayifuta mupinduki ndetse ngira wodi mu mutu wa ushaka kunganga mwene wacu uje kugira ukiti yabaye akagaho ukahuye bawe afese ndibiti Allah itu tidak kusangka pun kubita ingu. Ia sesungguhnya itu mesti dibuset. Kita dapat mengenai bawa surah. Ia bawa David. Bawa mutarash. Bawa bawa ibu bici. Dia tidak fuse. Tahu tahu tahu. Bawa kurang di bawah kita usir kasih se. Esok itu bici kita. So bici kita. Kalau ni bihun bersih, mana so tua itu. Nisi tua itu mana najib. Allah mau kembali. Kita dapat tipe ni dia kalau lah. Tunafasha na matori mishi ni telefona kama nikitie ukoto sababu niko ilaho mahunda nesi kiso kusinga zosu wabona watu gali na matori nafari mingana kuki na nika matri nalivinia kitari kuku aliko mungu nawe tisante nawa nawa iyo mihanda na rafu yedi yaki Kata dia kerana aku tak tahu ni bawa kita apa. Aku ni baru punya satu lagi juga. Aku baru kiki kiki. Waktu ada fali tu, mana aku kita satu tiada musai, musai kita. Nama kita kan, nama kita kan. Uko main kita, nama kita sih orang ni kau yang kerja orang fante. No no, jadi kita ni bawa kita kumpul. Aini orang yang syak kisah sih ada, aku bani yang kita. Bucineza Kona uwa hungu madagishi Alikona msa Sanga nabu wakatsizwe kurunga Sanga wakatsizwe kurunga Esho nabu sizu kutu nagie mungie mungukwe Nomo tuwa nifitu mungu mungishko Hina lume Kwa bare hina lumara kaka sabite Mugole wetu kweziwaraka wazi kiteki Aliko ya mba tuchuru nisaidi Aya tuchuru nisaidi Na hima wana umutu yichuru zao Matu akiyungu kaho Isi, isi Isi tuimu Mugende mwuri hami Mugende mwuri hami kamsu Na waze mkira rati kena kuwe Itu mzuti indako vitu Vitu na mkira toa yati Oya, hausa wichuru zao Wawigu nisheho Kutumara uyumbe kuti Kuhushako kutumunguka kubani Kukuyumbuka ukitu chani Aliko zoni inhambara Zomri isi Tugenda Duhura naso Semeni hallelujah Tuzamri datu nisa Semeni hallelujah Nero Ikikiruga nero Bila tusama kuku Kuipanga Nuhagira na nesa Sawa sawa munga Watu wa zambani. Amen. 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 Utsidwa, utsida urugambi. Nukuhi. Ese. Oh, bela mena same. Utsida nukuhi. Ese utsida. Iyo kwa kubisi Mkunga neza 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 Changu yetu maze kiinga mungutayu Changu yetu geze za masaini Changwa Iyo, iyo, iyo Iyo hale wige shukungi vituko mila genda geza Esuko niko utinda Utinda Urugamba
ukugeza dusigira icyo Kristo yatubwiye. Ugomba kubanza ugakuramo
ugakuramo ugakuramo ugakuramo kugira ngo ubashe kwinjira kugira ngo ubashe kwinjira mu kibuga twiyambure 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 kandi umuntu utazayiwe guhimura ibihe turumiyumirwa isa n'igufata rikaguhanda maze ujya mu bakoresha abandi ukumva hari igitu yiyambure twiyambure imibare z'imana twamare imibare Yesu gusa uniwe bazi ryo kwizera
baratwigisha ko tugomba tubwire Pawulo yaravuze ngo mubwire ikirenge mutanje wo kuko naje ariko tutageze ikirenge mutange isiko ko murabona kuko hano rero kwihanganira ingeso z'abantu bari bubi abakristo b'umugoro yo ni mubwire ikirenge mubwire ikirenge uzi ugenda uvuga niba Kristo yarababariraga naje ngomba kubabarira niba yarakundaga naje ngomba gukunda muzi ko umwenda gusuka inyungu gusa twasigiwe nta deni rya Matiyu nta deni rya Kawuga nta deni rya Renti hari twasigiwe ideni gusa rimwe yo gukundana icyo cyonyine ibyo ngibyo yonyine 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 muri uru rugamba rero ujya gusoza hari n'intwari bibiliya yavuze ko rero utugoswe n'icyo gicucu cy'abahamya benshi hari abantu batugose abamenyeye igihe cya kera barimo ba Iburahimu nubitindaho ni ko umwanditsi yavuze ngo nagira ngo uvuge iz'intwari ku gihe cy'umutekano ntacyo babasha kuvuga n'ibintu bizasi yatwari abo ngabo baraturinze ngo twese tubashe kugira gute guhabwa izasezeranije abo bose baradutegereje ngo tubashe guhabwa izasezeranije tuvuge isi kuri ba mutoto ndegere ejo bundi na ba Mariyamu Kabuye n'abandi bapasiteri bakajarika n'abandi badusize uko bazihagazemo neza abo nabo baratugose kuko baba barategereje ko batureba mukungu ukuntu dutera ariko ingabo ziri ku bunyine yemewe yesu we ko barakuja ariko ari akaboko kari karananiye se nidabuze guyaza yidunda ngo kakaroki nijo kazabavuga hano nubwo karidunda kakaroki muzi tugikina karoki ariko abaduhanze amaso bahaye bareba bakajarika n'abandi bakinye bahaye bareba ukuntu tubadukubita akaboko wakristu bana yesu mu myaka bari mwenendo wawo hawo bwabeneke twese duhagaze tugire imana ibashe kudushoboza muri uru rugamba